imigambi amaboko yanyu ari hehe dushimira Imana zawe sinkizabo ibidashobokera abana bawe imbere yawe birashoboka imigambi yawe sinkiy'abantu imbaraga zawe sinkizabo kuko ibidashobokera abana bawe imbere yawe iyo utamba hafi murengezi bandaramanutse ngikuzimu wemeye kuza kurwanirira ukunesha n'ukwawe murengezi aleluya yawe si nk'iy'abantu waratsinze nyagasani uri muzima aya maboko niwe wayaduhaye turayarambura tugusingiza tugushimira ibyiza wadukoreye imbere yawe birashoboka. Bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Uyu munsi ni icyumweru cya 8 gisanzwe cy'umwaka wa liturujia umwaka C. Amasomo matagatifu Kiliziya yaduteguriye isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cya mwene Siraki umutwe wa 27 umurongo wa 4 kugeza ku wa 7. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti, mu ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti umutwe wa 15 umurongo wa 54 kugeza ku wa 58. Ivanjiri ni yanditswe na mutagatifu Luka umutwe wa 6 umurongo wa 39 kugeza ku wa 45. Mu isomo rya mbere turumva ukuntu igiti cyiza kirangwa n'imbuto zacyo. Natwe rero twihatire kumera nk'ibiti byiza byera imbuto nziza uko Roho w'Imana yabitugabiye. Mu isomo rya kabiri turumva ukuntu abayobozi n'abayoborwa tugomba kwera imbuto nziza kuko imirimo yacu atari imfabusa. Mu ivanjiri turumva ukuntu abayobozi dusabwa kuyoborwa n'urumuri rwa Kristo, tugafatana urunana n'abo tuyobora, tukubaka ingo zacu, igihugu cyacu na Kiliziya. Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu abacira n'umugani ati, harya impumyi ishobora ite kurandata indi mpumyi, aho zombi ntizagwa mu mwobo? Nta mwigishwa usumba umwigisha we, ahubwo umwigishwa wese ushitse azamera nk'umwigisha we. Witegerereza iki akatsi kari mu jisho ry'uwo muva indimwe, kandi umugogo
uri mu jisho ryawe ukawirengagiza, washobora ute kubwira uwo muvindimwe uti muvandimwe reka mutokore akatsi kakuri mu jisho, kandi ubwawe utareba umugogo uri mu jisho ryawe? Wandyarya we, banza ukure umugogo mu jisho ryawe, hanyuma uzabona neza ushobore gutokora akatsi kari mu jisho ry'uwo muva indimwe. Nta giti cyiza cyera imbuto mbi, nta n'igiti kibi cyera imbuto nziza. Igiti cyose kirangwa n'imbuto zacyo. Koko nta usoroma imitini ku mahwa, nta n'usarura imizabibu ku bitovu. Umunyamico myiza avana mu mutima we ibyiza bibitsemo, n'umunyamico mibi avana mu mutima we ibibi byawusabitse. Kuko akuzuye umutima gasesekara ku munwa. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Kristo Yesu akuzwe. Amasomo y'uyu munsi ndetse n'insigo zayo, insanganyamatsiko zayo uko ababwiza bayaduhaye arasobanutse bihagije. Hazige ni ukuvuga ngo icyateye urwo rupfu rwa mu mutima n'ikihe. Nk'uko isomo rya kabiri yatubwiraga, umwazi uzaba usigaye wo gutsiratizwa ni urupfu. Urupfu rugafatira ku cyaha. Icyaha kenshi wisuzume ko twaje gushaka impuhwe. Uraje gushaka impuhwe burya wowe wirekana wese uko uri, wo kugira impuhwe akakwakira uko wakora. Twese twisuzumye twasanga iyo ntandaro y'urupfu rukunze kunyura mu ngingo ebyiri zacu ebyiri, no mu zindi ngingo runyuramo, ariko cyane cyane ijisho n'ururimi. Nizo nzugi kenshi zikunde gukorana n'ibisohoka mu mutima. Umutima ngo ni wowe ufumba ikibi, maze cyasohoka kikaza ari murimbuzi, kinyuze ku rurimi cyangwa kinyuze ku rujisho. Niyo mpamvu mwene Siraki arimo araduhwitura tukati nyamuneka urwo rugingo rwayo bita ururimi mujye muceshura, mujye muminina, kuko ikivuye mu mutima nikitanyura ako kayunguruzo keza k'imico myiza ya gikirisitu, k'amasengesho, k'impuhwe zagusabye. Impuhwe za Kristo zigomba kudusanga. Ngo iryo jambo rije, icyo gitekerezo kije, kibanza gishengurwe, kiminimwe, kizarimbura. Ariko ngo ari igisohotse muri uwo munwa, ari n'igisohotse kikanyura mu jisho, n'inkota ifite amugi abiri. Gisohoka kimeze nk'ikijya gutema undi uwo waterekejeho, ukajyana ubugi bwerekeje kuri uriya, maze nawe uburyo bwa kabiri bukagutemagura kabisa. Niyo mpamvu dukeneye impuhwe. Mbese tubwiye Nyagasani ati ngaho rero padiri uhagaze hano, ngo imbere y'abandi babwire mu ngingo zawe ufite, batubwire ko dufite
nanjye mvuga ngo byiyumviro ingingo eshanu ziduhuza no hanze, ziduhuza n'abandi, ziduhuza n'ibyaremwe bindi, ziduhuza n'ibidukikije. Ntekereza yuko ururimi n'amaso hari ibyo byaharirwa na nkana, amagambo yaharirwa na nkana, ubwo ururimi n'iryo jisho byabaye na nkana. Mwene Siraki rero we atubwira ati mubanze mushungure muceshure. Nabyo Yezu Kristo yatwigishije. Buriya n'umukiza ushaka kuvuga bisaba kubanza gucenshura. Yezu mu Ivanjiri ati wandyaryaho. Buriya hari yabivuze, hari igihe abantu bamuteraga uburakari akababwiza ukuri kose, mwakubwira ati amen amen mwandyarya mwe, maze agakurikizaho inyigisho ikomeye kandi barayumvaga. Kristo Yezu akuzwe. Ku Muyahudi rero kubera ngo uwindyarya, icyo ni ijambo buriya riremereye, kuko indyarya niyo bafata nk'umuntu indyarya umubeshyi, bavuga ko ari umuntu murubaho. Indyarya ururimi rw'Ikigereki rworo bavuga ngo hypocrites, nuba ngo umuntu aho n'abayikinsha saba baba ngo ni sous-marin. Sous-marin ni bwa bwato bwakimbuza ariko ufite imbaraga, ukagenda ukanya mu mazi, bwakuruka ukaza bugusenyagura utabubonye. Ngicyo hypocrites. Tekereza kugira ngo ugere aho Yezu akubwira ati wandyarya we, birakomeye. Nubwo utazusubira tuti gira impuhwe Nyagasani. Indyarya rero yimbika ikihisha ikakugeraho utakibashije kugira utanayibonye, nuko ikagusenyagura mu buryo bwihishe. Uzayibona ngo uyihishe cyangwa uyibone kugira ngo mujyane imishyikirano, izaze kugweho gusenyagure kuko ugezeho yihishe. Tekereza rero Kristo avuga ati mwandyarya. Ni uburyo bwo kututumira, ubwo buryarya nakoresheje kugeza ubu bugenda burimbagura abandi batabizi mu rurimi rwanjye. Nkaza nkakubwira neza utugambo dusize umunyu, nagera hirya nkakugomagura nkoresheje urugingo twise ururimi. Mwene Siraki ati mwabanze mugashungura. Kuri ubu indyarya navuze ko ari ikigezweho. Uzi kuriganya akabeshya undi akamucurika akamucurangura, undi akazashiduka yamugose yamurangije, abyita ati ni uburyarya. Mukamwereka yuko rwose muri kumwe umukunze, yuko binabaye ngombwa wamupfira, yuko ntacyo umwime ntacyo umuhishe, wowe nawe agomba ukazashiduka. Mvuga iki gihe ngo tuvuga ngo yakurangije. Ibyo ni byo twita rero umwindyarya. Ikibaje rero uko umuntu urya ngo yagucuritse shano, nakazi gucurika, nakacurika abana kabisa, nakacurika aho bakorana ntiwamukurikira, aragucurika akagutekinika ukumva nturabukwa. Ngibyo Kristo yavuze ati wandyarya. Nuko twita gutyo avuga ngo wandyarya we, biraba atari byo. Kandi abandi nabyo tuti Kristo wabimenye ga, ariko iyo ndyarya ndiyo ikeneye impuhwe zawe. Nuko twita gutyo no kugira ngo tugarike ku bupfura bukirisitu. Ubupfura bukirisitu bufite avugisha ukuri,
kandi ukuri kwagombye guteranya. N'uwo kubabaje kumera nk'uko umwomoye ikibyimba yari afite, akigarukaho vuba vuba akomorwa agakira. Imfura kandi nkirisitu yemera ko ijisho ryayo atari shyashya, yemera ko idashoboye byose. Imfura ya Kristo iyo ibonye inenge ntabwo yita ku nyirayo wibonyeho, ahubwo ibe mushinjagicumuro. Imfura ya Kristo itari yandyarya, ireba uburyo bwose ku buryo yagarura uwo watokowe, ikamugarura mu nzira nziza, ariko icyubahiro ari cyose. Kristo Yesu akuzwe. Imfura ya Kristo imenya ko undi ashobora gutokorwa, irabyemera, kuko wenda nayo iba yarigeze gutokorwa ikabimenya. Aho ndandi dufite imigogo tutazi, kuko nta n'uwigeze adutokora. Ntabwo rero bigora yigira uwera dedede, izi neza ko ishobora gutokorwa nayo, bityo ikihangana abandi bagize cyangwa bagize ako kanya akaga nkayo. Yitakuma uwatokowe. Tukiri abana nanone bikorwa, ariko abantu barimo bakora imirimo yo guhinga cyangwa se indi ishobora gutuma batokorwa. Umuntu yajya agaca bugufi agafata akatsi nk'aka ngaka. Burya Imana ibyo yaremye byose ni byiza. Kristo Yesu akuzwe. Ijisho rigiyemo ikintu kibitokoza, agaca bugufi akaranga akatsi koroshye cyane, maze agashyira mu jisho mu buryo bworoshye, maze mu buryo soft koroshye cyane, akagenda agakuramo cya gitotsi akagishyira hariya, akumva yishimiye ko atokoye umuntu, kandi nawe ukishima yuko icyo gitotsi cyakubuzaga amahwemo cyahitajya gutuma ijisho ririra kivuyemo. Hari n'abazi gutokora mu buryo bwa gihanga rwose, igitotsi kikajya mu jisho bakavuga ngo kikarimira, hazamo amarira kikajya mu gihene ntukikibonye. Hari abahanga rero bakora ibyo bita kubayura, wenda bari bato ntabwo babizi. Kubayura yazanaga ururimi rwe akarukoza mu jisho agenda akinamo mpaka cya gitotsi akibonye akakizana ku rurimi akakikwereka, maze ukumva uraruhutse. Nguko gutokora kwagombye imfura ya Kristo. Ugiye kubayura ntabwo nenye ngo rya jisho se byaje imirisi, rya jisho ririmo ririranda kwishyira mu rurimi rwanjye. Ese gushyira mu rurimi ari uko yakoresha utwatsi byanje, yahusemo n'umwuka kugira ngo igitotsi kivemo amarira gishiyaze bikanga, kugira ngo umenye ko byanze yabwirwa n'iki. Nuko atokoye amubwira ati kiracyarimo cya gitotsi. Ubwo rero agakoresha uburyo bwa gihanga, akazana ururimi akarukozamo buhoro buritonze mpaka igitotsi gifashe ku rurimi, ku isonga rurimi, ubu ati ngikido, maze bakishima. Kristo Yesu akuzwe. Naho twagombye kugana rero ari abatokowe, cyangwa ko bati ariko umuvandimwe rero natokowe, wantokora mbese ari natokora, yagombye gukora rwose ibintu bitakubaye. Ni ukuvuga ngo kutanena uwatokowe ukamwegera n'impuhwe. Reka ikibazo tugira ni ikihe rero? Uramutse uvuye mu mugenzi wawe uti yewe erega nabonye akatireka ngo utokore, ukabikorana urukundo, ukabikorana impuhwe, ntabwo azakwangira. Ibyo yanje ntabwo ibyo yabicyaha. Ikibazo kiri hehe? Zana ngo utokore wa mpumyiwe, zana ngo utokore wa mpumyiwe. Ariko umuntu umubaye urutokorwa buri gihe, ni rutokorwa ni wowe ninde, ibyasi byose nta wundi bizi kure uretse wowe. Buri gihe ni rutokowe ni wowe. Ijisho ryawe nta cyatsi nta kirirenga,
nta mukobwa urirenga, ni wowe n'iki cyo ivanjiri irimo iduhituraho. Nushaka gutokora undi tubanje kumusirigiza, tubanje kumushyira hasi. Ariko nanone niba ivanjiri ivuga iti wowe kufite umugogo urashaka gutokora undi impande, urabishobora ute? Ntabwo uvuze ko ugiye kuba ibyo ntibindeba, uko aravuga ati ibyo ntabwo bindeba, n'akayatokora nagenda atokora yitokora mbese nashyiremo amazi igitotsi kivemo, njyewe ntokorwa nandi. Niba ari indangare sigenda ifunguye amaso igatokorwa, ibyo birayibira. Kutubwira kudaca imanza urimo ushaka ngo reka ngutokore, nuko ushyiramo agasuzuguro, ushyiramo kumunena, ushobora kumunenga. Ntabwo rero uzamutokora ngo bikunde, kuko nujya kumutokora uzabyoga. Kubyoga muziki aricyo uzabyoga, ushyira mu kurugutura mu jisho bivaho unadica. Uzi ko ushobora kwica ijisho ry'undi rikagendera nako mu buryo bufatika, ndavuga mu buryo materiyeli no mu buryo bwa kibaho tumwe tuvuga. Ugashaka gutokora umuntu ukamumunyagiza ukamuhabura, ijisho rye rigapfa ripfuye. Kristo yeza kuzwe. Ariko n'umuguru uti muvandimwe rero watokowe, ni byiza ko nawe namwitayeho, kavuga uti hari igitotsi ndimo mbona mu jisho ryawe. Izo ni Kristo bivanjira bishimye. Nkuko itubuza guca imanza, ariko nanone itubuza no kuba ibyo ntibindeba. Nujyanwa n'impuhwe, nyamuneka reka ngutokore. Ibyo bijya bibaho, tunabivuze. Hari abantu bakunda kwera kujya mu izuba, ijisho rikaza nicyo bita umurishyi. Ariko umuntu ati muvandimwe uti hanagura ako kantu, ubivuga n'icyubahiro cyinshi akabikora. Ako ugiye kumenya ngo wowe wa kinyamwanda, wowe n'imirishyi yawe azaburekeraho kugira ngo yiyemeze nawe. Niba uwo murishyi wanjye awutese se ni ukomeze ugutere, nuko azakubwira. Ariko hari uburyo bwiza ukamwereka agahita ahanagura ako kanya. Kristo yeza akozwe. Ngibi by'ivanjiri tubwira, nujya gutokora umuntu bitewe n'impuhwe, muzitana n'urukundo, rwose uzamutokora. Bizatuma utamutokora ubyoroga kugira ngo ijisho rigahuririza rirusheho kurwara, dore ko nako kati kaba katabyoroheye. Igitotsi kiri mu jisho ry'undi, niba ngiye nakibonye, kukibona ntabwo ari ikosa, ahubwo kukibona ni na byiza. Niyo mpamvu Imana yaduhaye amaso kugira ngo amwe arebana n'andi. Icyo kintu aho ngomba kubona hambere uwo duhuye ni mu maso. Niyo mpamvu uriya mugani ni umugani ukomeye cyane. Ntabwo yenda ngo nubona agaheri mu irugu, cyangwa se nubona akabyimba munsi y'ikirenge uzajya kukabona ute, cyangwa inyuma mu mugongo. Nubona akatsi kari mu jisho ryawe, uko niwe uhita ubona. Niba Imana yaturemye gutyo, kubona igitotsi kiri mu jisho rya mugenzi wawe ntabwo ari ikosa, ni byiza. Ahubwo ntabwo ari ko biba byerekana ko umwitayeho, kuko n'abantu batagira uwo bitaho akagenda niyo anakubonye. Amahirwe tugira, umuco wacu ntitwari twageraho, turacyahita ku muntu ukamusuhuza. Niba hari n'akantu ako karishyi karimo ukamubwira yewe hanagura akantu, ukamubwira, umwereka yuko umwitayeho. Ntabwo ari igiti gihuye n'ikintu cyangwa inyamaswa n'inyamaswa ziko zisuhuzanya. Niba ari ukamuntu ukamubwira, ariko aka kantu azamenye ko ari mwene muntu unamukunda. Ariko n'uwikoze waje kwerekana ko wowe uri umuziranenge muri byose, azakarekeraho. Kristo yeza akozwe. Ngibyo niba ufite impuhwe, bwira mugenzi wawe utokore gusa.
n'abazazana ijisho uvuga ati yewe ntukore rimwe tokora no murindi buriya gakarimo harimo agakoko ahubwo niba ari muganga ugahandure indi uraritokoye ariko harimo agakoko kashinzemo tokora cyane kubera ko wamweretse impuhwe kandi umwereka impuhwe uvuga uti kariya katsi ko nakabonye hari n'ikindi kubera ko wamweretse impuhwe uvuga ko n'ikindi wakimumarira Kristo Yesu akuzwe. Ni iki ivanjiri dusaba ahubwo ni iki dusaba ariko se abantu dutokorwa uduti Kristo yabanje atubwira ati niba ushaka kuyobora undi banza nawe witokore wisuzume. Kuyobora ntabwo ari ikintu cyoroshye mu nzego zose zaba iza leta zaba mu rugo zaba muri kiliziya mu miryango y'Imana mu muryango remezo. Kuyobora cyane cyane mu buryo bwa roho ntibyoroshye biradusaba kuba indakemwa mu mico no mu myifatire birakomeye ariko n'ikibanjiri isaba umuntu rero uyobora ashobora gutokorwa cyane cyane ndavuga mu rwego rwa kiliziya. Uyobora ashobora gutokorwa kubera iki? Kubera ko uyobora ahora akanuye kandi agakanura igihe kinini arakanuye ijisho rihora rikanuye kugira ngo arebe hatagira ikimusoba akanuye cyane ijisho ryafunguye kandi akanuye igihe kinini. Kristo Yesu akuzwe imiyaga izaza kuruhuma kuko akenshi ameze nk'urebera abandi bo baruhutse bo bafite aho bareba bakageza ariko ntagomba kugeza bagomba kureba kure cyane abandi batarebye. Nibitangaje kumva ngo yatokowe tuti cyamuhumanije. Tugasabwa rero abayobora kandi wese ntawe utagira uwayobora. Bijya binezeza nko kugira abana biga muri primaire no muri gardienne bagira uwo bayobora gutya. Buri umwe babona ari ufite imbaraga ubwo bakamujya shefu bakaba bayobora abandi bana. Buri wese buri afite abayobora. Niyo mpamvu rero ngo ugomba guhora ukanuye amaso kandi ijisho reba kure. Ugomba kureba kure. Iyo urebye kure rero utogomba nabyo bijyana nabyo. Muri bwo gutokorwa rero umuyobozi yagombye rero kumenya yuko umuntu ashinzwe umuhamagaro wo kurebera abandi ubwo butumwa bwo kureba ntiyagomye kugira ipfunwe no kuza gusaba abantu bamutokore. Gusa ndajya kuvuga yuko natokowe watokowe nyine kuko umuntu mushinzwe ubutumwa ushinzwe nanjye kuvuga ijambo ryabuze muri ako expose utuma ureba nyine bituma ibitotsi bijyamo. Nta pfunwe byagumye kugutera wowe uyobora njye uyobora undi uyobora uti nyamuneka mwantu uko murebe mbese. Kera amajyambere atari yakwira hose ni byiza amajyambere yaraje ubu umenya ntawe utagira uburoso bwo koga mu menyo. Amajyambere yaraje dushimira Imana ariko kera mu gihe cyacu kurya ibishyimbo ubyujuje ubu ndavuga cyane cyane abakobwa burya kuko nibo babanza kwigenzura cyane. Umunyabahungu bo basohoka Imana ibindi kabikora ariko umukobwa arabanza akareba. None rero niba agiye kureba yasohoka akareba kuko twabaga twiriye ibishyimbo nk'uko mubizi igishyimbo gifata mu ryinyo kikareba hafi y'ishinya n'iryinyo kigafatamo uko twabikoraga twebwe wata amazi ugashyira mu rutoki ukajya gutya. Yego abaganga bavuye ko aribyo byiza ariko ntibyamaragamo. Uyu mukobwa yajya gusohoka natwe abahungu twabiboneragaho tukira batoye ingaragu twarebaga nyine twareba tukibyiruka yajya bati ndebera disi niba nta gishyimbo kiri mu menyo undi akamureba ati ntacyo cyari cyafashemo nuko akanyuzamo agahita akagikuramo. None rero twese cyane cyane abayobozi mbere yo gusohoka mbere yo kuti mbese nta gitotsi kiri mu jisho ryanjye mbese mwebwe unyobora n'uwo duhuye nta gitotsi cyaba kirimo nk'uko umukobwa yerekana ati ndebera niba nta gishyimbo cyafashe mu ryinyo
nawe wagumye gusohoka uti muvandimwe mbese nta gisozi cyafashe mu jisho, nta kantu k'akarishyi kafashe mu jisho ryanjye ngo ngakureho katagira uwo gaterera inenesi. Kristo Yesu akozwe. Ijisho uru rugingo ushobora kururebesha undi ituze rikamutaha ku mutima, uwo munsi akirirwa yishimiye ko yahuye nawe, ariko ushobora kureba undi uwo munsi akiranwa ibyago umunabi wamunegekaje kubera iryo jisho ryanjye, kubera iryo jisho ryawe. Niyo mpamvu rero iryo jisho ryanjye rigomba kubanza gutokorwa. Sinzi umuntu w'inshuti yanjye w'umuyobozi kandi ati padiri burya ibanga ryanjye mu kuyobora neza kwanjye, iyo ngiye gusohoka mu cyumba ngiye mu kazi ngo umwana wa mabukwe nti mwana wa mabukwe isura yanjye urayibona ute? Ati uko nanzi neza nanzi cyane nanzi hose, isura yanjye urayibona ute? Ati yo namukanye mu nabi nsinzi nabi, ariko n'ijisho ryanjye ryumbaguza buri kanya. Ati kandi ntiryirambure tukabona ririsinze ryimeze nk'igishyimbo cyitunye cyakobanye. Tumwambura ati uritonde kuko umusakirana wa mbere aragowe, turitonde. Ngiryo ijisho ryacu ntica urubanza gusa kuko ivanjiri ntibitubwira, ahubwo riranakanga, rirahungeta, rishobora no guhahamura. Niyo tuvuga rero tuti niba Kristo yavuga ati niba uri umuyobozi cyane cyane mu rwego rwa kiliziya bavandimwe, ntabwo uzaba umwigisha utashoboja. Niyo tugomba mbere ya byose kubanza kwigirira kuri databuja Yezu Kristo. Kristo Yezu akuzwe. Niyo tugomba kubanza kureberaho, twibukire ku ijisho rye nta n'umwe muzasome neza amavanjiri yigeze kwicira urubanza n'abayitaga ngo mwanjyajyamo ahipokrite abo ngabo. Mwibyari kubera kubahitura ati kuki murimo mwipfukirana iryo jisho urimo upfukirana kugira uze kurirambura bigeze ko ugomba gukandagira wandyarya. Banza uritokore ugende baritokore reka umuhanga waryo, kandi umuhanga burya mufite n'uwo mubana wo muhura wa mbere niwe wagombye kugutokora. Bitabaye ibyo iryo jisho rizaba rivuga icyo umutima wuzuye, uwo munabi wararanye, uwo munabi ubyukanye, iryo jisho rizagenda uhura nawe rizaba ari indubaruba ritari mukura mu nzira. Kandi iryo jisho nk'uko uwo muntu yambwiye ati ijisho ryawe uyu munsi rizanye neza, hahirwa uha serivisi wa mbere kuko ijisho ryuzuye neza. Ariko niba yambitse n'abati aragowe mu rwego rwa mbere, iryo jisho niryo tugomba gusaba ngo ritokorwe. Kugira ngo ritokorwe n'iki rero? Tugomba byanga bikunda kugana mpuhwe. Kristo Yezu akuzwe. Yezu sinamubonye amaso ku maso, ariko nkurikije uko ivanjiri imuvuga n'abagiye bamuvugaho, abagiye babone ikintu imbona kubone bita afite ijisho ry'imbabazi, ijisho ridaca urubanza, ari ijisho ringuka imbere nta nicyo wakoze uzi, nta kigo rikoreye, akumva ijisho ririmo riragukandagira, ririmo rirakwigizayo, ririmo riragutunga urutoki, ririmo riragushinja ibicumuro ibyo wibuka n'ibyo utibuka. Iryo jisho rero nk'uko Kristo ubwo yabivuze ngo nta mwigisha uruta umwigisha. Barabayobora natwe twese twaje gushaka impuhwe cyangwa se gushima Imana yaziduhaye ubushize cyangwa abikorera bacu. Dusaba Imana yuzuza amaso yacu izo mpuhwe, niwe twigiraho, kuko nirwo rugingo rubona byinshi, nirwo rugingo ruduhuza n'abandi. Ibi hafi y'ibyaremwe byose tubona, ibidukikije byose tubihuzwa cyane cyane n'ijisho. Ibintu rero tukabihumurizwa no dukozeho cyangwa se kwihumuriza, ariko ijisho niryo ribona byinshi.
hafi 8 ku 10. Yesu rero nahimpuhwe amaso yacu. Iryo jisho nk'uko rizana rivomye mu mutima wuzuyemo akenshi ibibi, noneho dusaba impuhwe munsi. Iki gitereko ijisho ryanjye n'umwanjye ko nawe ngiye kugeraho bikorera kuzuza impuhwe Nyagasani. Twese nicyo tugombye gusa, twese turabikeneye. Ntidukeneye gukira imibiri gusa, nubwo nabyo ari ngombwa. N'umutima ugomba gukira. Niba udakize ijisho rizahora ryerekana indwara irimo, niba udakize ururimi rwo ruzarushaho. Kristo Yesu Kristo turi kwambuka. Hari waje se yaje gukina hano, reka njye kureba n'ugize impuhwe bavuga n'abariwe. Aho ushobora no kuza umeze gutyo ukafatirwa tumbira Yesu. Waje nabonye nakayamye ngo agiye kwamuye kandi nabireka burya akajyayo harya, ariko ntacyo nabona ikigaragara afasha, reka najye guhigiza nebe. Kristo ashobora kugufatira ukagenda wuzimu. Wenda uje ko uje ukuguru kwawe kwanemaye, ukuboko kwanemaye, indwara itakira wawe ufite, ukajya ngo niyo wari gukira, ariko hari icyakoze kirengeje. Kristo Yesu akozwe hajya kora ukorewe kirengeje ibyo. Umutima yawushyizemo impuhwe, nicyo cyane. Ikijisho turigize hanze, tuze noneho rero ku rurimi. Ururimi rujyana n'ijisho, birajyana, bivoma hamwe, kuko nibyo ishapoma, nibyo umutima usohoreramo ibyawuzanije. Yego twe gupfoberiza Imana ni byiza, niho binyura. Kristo Yesu akozwe. Maze se dutangira iki gitambo, buri wese yamubwira ati yo nyine impuhwe nawe urazikeneye. Yego burya rwose wamuhaye uburyo bwawe kumumugisha, kandi uwo muhani umugisha neza ubaho. Urwo rurimi rero nk'uko muri saa cyane bitubwiye, maze ngo mujye mubanza mucenshure. Wenda gukubwira abantu burubyiruko rw'ikintu babyumva gucenshura, ngo nakayunguruzo nibyo, ariko muri gucenshura kwa gukoresha intara ku buryo ushengura inshenga zigasigara. Abandi babyita ibishunga, mu gace k'inako hagati babyita ibishunga, abandi bakabita inshenga. Kubikora no gushungura cyangwa ukoresheje inkoko cyangwa intara, ko babyitaga. Ibyo rero ubanze ucenshure, ubanze ushungure, ubanze uminine. Ko bitabaye ibyo ibintu bizaba uzasohora, Mana yanjye babyitege. Nk'uko ijisho ryawe uryo rushobora ukandagira undi rikamuteramo umwaga umunsi wose, umwaka wose, ururimi rwo ruragatsindwa. Iyo rutabane ngo rushengure, ngo ruminine, hama rero uko uri imbere kuzagaragara cyane. Navuga ko narengejeho, kuko turebye abantu aho bagiye gukomerekera henshi, cyangwa aho twagiye dukomeretsa henshi, turi kwa Muhega tubivuge. Harabona akomerekeje, hari n'abankomerekeje, aribyo bakomeretse, anure nakomerekeje. Twese tugira impuhwe hano. N'utaje hano uzimusabire, ntabwo ziri umupaka, zirenga imipaka, zirenga turi hano zikagenda, ariko twaje ngo tubisabe. Icyo gihe ururimi umenye ngo rukomeretse kurusha izindi ndimi. Ijambo ryavuze imvamutima mu mvugo y'amahanga, avuga ngo uyamute missile cœur, heart missile, Icyongereza. Bivuga ngo iki? Ikintu kibi cyavuye mu mutima wanjye. Mu Gifaransa bavuga ngo ni point de lancement, kuba missile n'ibiraha bijya kuyitera aho bihagaze. Ivuye mu mutima rero uri hano.
mu myibarutso misiri iragiye izajya ndongoza umutima iwugena ngo pa wahuranye ariko akenshi izanyura he ni ku rurimi rwo ruzayobora uvuga ngo yanyoheje misiri ashaka kare yanyoheje igisasu kiva ku mutima kigwa ku wundi kivuye mu mutima wanjye n'uwe bwawo cyagiye cyarahuranyije umutima w'undi muntu cyangwa umenaguye kuko kibyagenze bite ntabwo misiri ivuye mu mutima kuko umenya umutima wuzuye bavuga ngo akuzuye umutima agasesera ku munwa umunwa nawo kohereza ibyohereje bikajya gusenya niba rero nohereje misiri ivuye mu mutima icyo gisasu kivuye mu mutima kizajya cyomboza umutima w'undi kiba kikubita kiwumenagure uwo muntu nzaba murangije mukuye mu nzira azabamara yewe uretse kohereza n'inyimpuhwe ibyo misiri yavuye mu mutima wanjye nibyo azabirwara igihe kinini hot missile ntabwo ivuye mu mutima igiye gukubita undi mutima wumva niba ngo rero batubwira hamwe ngo banza uyungurure ibyo icyo kintu kivuye kiba mu mutima ntihabe ibintu byo kugifata bigifate bigenda biyungurura hasigamo akazana gatoya wenda karimo cyangwa se bikibloke bifatire mu nzira iyo misiri yagiye gukubita umutima wa mugenzi wawe ifatirwe mu nzira igwe hepfo iyo ngiyo nawe wagize imana ikuvuyemo ni amahirwe ariko igira ujya gusenya Kristo yeza kuzwe urwo ni urugero rufatire mu tufate neza umuntu rero uzamubwirwa n'imvugo ye ibyo ni ukuri gusa niyo mpamvu bariya Yesu yabitse bati mwandyarya mwe mwa hipokrite mwe mwasumare mwe wihishaye gutyo ukajya kubuka bakakubona barangije abantu ni kuki havuga ati urihishe gutyo kiri mu mutima urakigendana n'igisasu wiziritseho kiri mu mutima urakijyana n'ujya n'uva nawe ntazi ko ubundi mu mutima tugahura ndi hariya nigendera twaba dukorana twaba duturanye twaba turyamana mu cyumba kimwe uwo twashakanye nshobora kukibika n'umwe bakijyana nkinzinze nakugendera nkakikurekuriraho kikagusenya bati mwandyarya ntabwo ko kwitwa indyarya ari ikibazo cy'ikintu kiremereye none mu kinyarwanda ntabwo ari shyashya wandyarya ngo banza urebe uriya ni umutima kuba igisobanuro ngo shyiraho mekanisme de defense zituma iyo misire kare itajya kumenagura banza uyimenye censhura bitabaye ibyo amagambo yawe azasa nayo kuyavuga niba ufite mu nabi ntabwo uzavuga neza rwose cyo kuri ibyaryo nyine nibyo Kristo avuga uzemo mu nabi nakura mwanga akujya kugira inshuti ye ya mbere izamutabara zibyago wimutse mu mbere bita inshuti ze nawe ugiye kumushinyagurira ugiye kumunyega nakubwira tuwandyarya iwawe hacumbiye nabi iri mu mutima hagumana wenda icyo ukoze cyiza ni uko iyo misire yawe uyifashe ukaba uretse ariko mu kanya gato ushobora no kugucika kuko ibibira bikajya gusenya undi umutima wacu ukeneye ibintu bizamuha kugira ngo ibyo bisasu bishobora kuducika anytime igihe icyo ari cyo cyose bikeneye utuyungizo dukomeye niho muvuga bibira ngo nujya kuvuga ururimi rwawe rukaraga inshuro zirindwi mu kanwa hano ujya kuba ati ahubwo mana ururimi ndaruzi nibyo misiri icyo gisasu giturutse mu mutima nikijya kugira ngo uzambara ururimi rufatwa nijya kuvuga rufatwa ngobwa ni ngombwa bityo nawe uzasenya nabuze uzahere muri jye muwe kugeza azantabarira kuko nanabi yiguhezemo biragusenya nawe ubwawe nyiri kimwe wewe wambaye gisenyagura bikeneye muhezi twese kandi koko n'abanyarwanda tutatwanabona evanjiri ibyo twatubizi wakuze umutima agasesera ku munwa kandi igisuzakirirwa n'imbuto zitera mbese bakristo bavandimwe
habuze iki ngo twere imbuto nziza? Harabura iki? Harabura iki? Genda wibaze icyo kibazo. Ndabura iki ngo ngishake? Ndabura iki kugira ngo ibintu byitsindagiye mu mutima, ibintu ndekurira abandi bikabasenyagura, nanjye bitandetse? Kuko misira yinyizeye mu digitera hasiga umunwa yusandaguritse. None ndabura iki kugira ngo iyo nabiri mu mutima ntera abandi n'abandi no kwihisha ikurwe? Muva ni mwe waje hano, icyo nagusabira nagasa nanjye ukinsabire, iyo mitima iyo nabi yawe irimo reka tuyijyane kwa mpuhwe, tuyimwegere twahaje. Abaricyo dusaba, ibindi bizizana bizaziriraho. Banza usukure uyu mutima wanjye, ndetse muri ukasiya none mu masengesho twatangiye kandi tuvuge mu buryo bwe mutomoye dusabira abarwayi. Buri wese hano ni umurwayi utiyize. Nababwiye ko abayobozi aribo batakorwa cyane, ariko birashoboka yuko nabo ari nabo bafite ururimi rwuzuye inabi, rugaragaza inabi, kuko nibo bavuga. Nutavuga wenda iyo nabi zakuguma mu muserere, wangiza ibintu, ugenda umene ibintu bimuhira, abuhe nabo wigira intare yica cyangwa se ikimasa kidashiturwa. Ariko basi igihe cyose uzaba utarorere kuri izo misire, zaba ari we zica nawe usaba kugira ngo upfe wice n'abandi, wenda wowe wapfonye byaruta. Ariko noneho se wowe urapfira iki? Njyewe ndapfira iki? Ko aho ahavura hahari. Twese mu kuza hano ntawe bitagora, gutega imodoka, gufata imodoka ugatwika esansi ukaza, twese tuza tuzi neza dufite ukwemera niko kutuzana hano. Ngiye kwa mpuhwe nuko hitwa kandi nicyo nicyo. Abavandimwe bamara amajoro bamara imisibye batwirwa bati duhamagaze impuhwe za Kristo zigira icyo zikora. Abo rero twe kuba b'intati ndagiye ngende uko nakaje. Oya ntabwo twaje gushungera, twaje gukira, cyangwa se twaje gushimira ko twakize. Twakize ariko umuzima ntabwo tujya tuzuzura ngo bihaze. Aho uri hose nawe nunagaruka hano uzasaba impuhwe, none uzasaba ngo genda ubanze usabe iki ngiki cy'impuhwe. Kuko ikibazo tugira nuko akenshi tugira tuba abantu ntabwo Kristo Yesu akozwe. N'iki gihe cya none ngarutse ku bayobozi kugira ngo narangize ndabona mu rwego rwa kiliziya hari ikintu kiriho bati zamuye z'abapadiri, mbese twumvise ko n'umukardinali urimo iyo ni impumyi yayoboye abandi yahumye agenda none ashaka kubakubita mu byobo batazavamo. Nibyo ahantu uzasohora kuri internet amakuru yose mu binyamakuru byose niyo nkuru iriho. Ariko tuzirikane ko Yesu ni umunyampuhwe. Mwumvikane ko abo baratokoye nibyo, ndetse ibitotsi umugogo wamazemo igihe kinini bakomeza kuyobora, wenda bagushini benshi, ariko tutapfobereje Kristo na kiliziya ye. Nubwo waga bahumye ari umugogo bahumyezaga wenda gakeya, hari uwo bayoboye ku cyiza Kristo Yesu akuzwe, hari uwo bayoboye ku cyiza byanga bikunda niyo yaba umwe yabahagije, ariko nabo abo bayobeje ni benshi. Kristo umunyampuhwe. Abo ngabo bayobeje abandi ni mbono kugera mu nkiko kugira ngo bigaragare. Abo Kristo Yesu uko akora, Kristo uko akora. Umutima wabo ijisho ryabo ryarahumye, reka abandi zimuhumye zirimo ziyobora abandi. Kristo azi kuvura, Kristo Yesu akuzwe. Kristo azi kuvura, Kristo Yesu akuzwe. Azi kuvura. N'abo ngabo yatangiye ari muri process, yatangiye urugendo rurerure rwo kubavura. Kiliziya ntagatifu
ni umubyeyi ucumura yicaye, abana bayo bacumuye nitukwa, nitunga urutoki, n'ahandi hari igihe baritotezwa, ahandi bajya baritotezwa. Ni umubyeyi ucumura yicaye. Ariko noneho ni nawe impuhwe za Kristo zinyuramo. Kristo yeza akuzwe. Uwo mubyeyi ucumura yicaye nawe impuhwe za Kristo zinyuraho, akazigeza ku bana bacu, akazibasakazaho, akazibasangiza. Kiliziya Ntagatifu irimo iratanga umuti, iratanga umuti kugira ngo bihere ku mpuhwe. Izo mpumyi zayoboye abandi, nihera uko ndi umupadiri n'abapadiri bagenzi banjye, nabo ngabo bagezweho mu kuvugwa, abo tubanze tubasabire. Kristo yeza akuzwe. Impuhwe z'Imana ntabwo zigereranwa, zigira umupaka. So kugira ngo ndateye ibyo bakoze, oya, ni impumyi zayobora abandi, kandi abajya no gutokorwa ntibabimenye, batokorwa igihe kinini, imigogo barayibana. Hari umuntu ugira ijisho rikaza hakazamo igeri akabibana. Hari umuntu nabyutse ndi umwana mbona afite igeri na none yarisazanye, ariko ntabwo rimuhamaho. Hari igihe rero tumera gutyo, ukaba ufite igeri mu jisho, uwo mugogo urimo. Iyo utagize amahirwe wagira ugateka dutokore. Kiliziya rero yahawe ubwo bubasha, Kiliziya yahawe ubwo bushobozi, Kiliziya yahawe ubwo bushishozi, ntibukoresha nabi. Ariko jyewe nk'igiti nka Padiri Jeremy nikoresha nabi, haza Padiri wundi uzahita ako kanya ubikoresha neza. Kristo yeza akuzwe. Ngize imbaraga dukoresha. Niba ijisho ryanjye ryahumye, nkaba nabahaye impumyi uyu munsi, mugenzi wanjye we yakanuye neza. Niba uruhu rwanjye rwagobwe, rwuzuye umunabi, rukavubura rutabanje kumenyana, mugenzi wanjye we azaba yafite mekanisme zituma ibyo bitepfu bye bitanamaka, bitaza gusenya abana b'Imana. Dusabirane rero, dusabire Papa uri ku isonga kugira ngo atokore, nawe yihereyeho wenda, kandi we Kristo aramufasha buri kanya, ahereye ku nzego ziri hejuru, tukaza natwe tubagezaho byose, tukaza twashyika mu miryango remezo no mu miryango tuvukamo. Kristo yeza akuzwe. Burya nababwiye ko tuyobora hariho hose, ntawe utagira uwayobora. Dusabe rero impuhwe zo gutokora, tuzaba tubyoraga amaso nabo dutokora tukamena. Tubanze dutokorwe, kandi twemeye ko dutokorwa, maze dusabe abo dutokora. Aho Imana arahari, ariko hejuru ya byose, hejuru ya byose nuko gutokora tutabyoroga, ariko atari uko gutunga urutoki, atari uko gukamama, dukoresha ururimi. Dusabire Imana abanza duhe impuhwe. Icyo uzakora ni muri cyose, nakubwiye ntugira impuhwe maze uzakora ibyo ushaka, kuko zizatuma ukora ibyo ushaka, zizatuma utunga n'intoki, zizatuma ugira ijisho rihundeta abantu, zizatuma imisire yawe iva ku mutima ikajya ku mutima igira umuntu. Kristo yeza akuzwe. Turi kwa mpuhwe, tubikeze muri dusendere, tubone gutokorana n'ukundi, kandi n'igitotsi cyawe kiturimo gutokora. Kristo yeza akuzwe. Bavandimwe, Kristo yeza akuzwe. Ibyo Nyagasani akora ni ibitangaza bikomeye cyane, kandi bari bamaze bavuye hano mu kanya kuri aritari babiduhamirije, rwose biratugaragariza yuko nta cyiza na kimwe Nyagasani atashobora kudukorera. Njyewe rero uhagaze hano ugiye kubaganirira, nitwa Bimenyimana Jean Marie Vianney, nkaba nubatse. Hari ijambo rero ry'Imana tugiye gusangira ryo mu Ivanjiri ya Mutagatifu Yohani, umutwe wa 8 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 11. Umugore wafashwe asambana.
naho Yezu yigira ku musozi w'imizeti. Bugicya agaruka mu ngoro, rubanda rwose baza bamugana, maze aricara arabigisha. Nibwo abigisha amategeko n'abafarisayi bamuzaniye umugore wari wafashwe asambana, bamuhagarika hagati. Babwira Yezu bati, mwigisha, uyu mugore bamufashe asambana. Mu mategeko Musa yadutegetse kwicisha amabuye abagore nk'aba. Wowe se ubivugaho iki? Ibyo babivugiraga kumwija bagira ngo babone ibyo bamureka. Ariko Yezu ariyunamira atangira kwandikisha urutoki ku butaka. Bakomeje kumubaza, arunamuka arababwira ati, muri mwe udafite icyaha ngaho namubanze ibuye. Yongera kunama akomeza kwandika ku butaka. Bumvise avuze atyo, batangira kugenda umwe bahereye ku basaza. Nuko Yezu asigaraho wenyine na wa mugore agihagaze aho hagati. Yezu yunamutse aramubaza ati, mugore, babandi barihe? Nta n'umwe waguciriye urubanza? Umugore arasubiza ati, nta n'umwe. Mwigisha. Yezu aramubwira ati, nanjye rero singuciriye urubanza, genda ariko uherukiraho gucumura ukundi. Ijambo ry'Imana. Abigisha mategeko n'abafarisayi babwiye Yezu ibyo bamubwiye, koko byari byanditse mu mategeko Abayisiraheli bagenderagaho. Abayisiraheli n'ubundi bagiraga amategeko menshi cyane, agera nko muri 600 n'ayandi. Hakabaho amategeko, hakabaho imiziro n'imiziririzo, hakabaho ibintu byinshi cyane bagenderagaho. Mu ivugurura rero mategeko, mu gitabo cy'ivugurura amategeko umutwe wa 22 umurongo wa 22 havugaga yuko umuntu nafatwa asambana n'umugore ufite umugabo, bombi bazabica. Uwo mugabo wasambanyije umugore n'umugore ubwe, kugira ngo bazakure ishyano mu Bayisiraheli. No mu gitabo cy'Abalevi umutwe wa 20 umurongo wa 10 naho havuga nk'ibyo ngibyo. Kuki se abigisha amategeko bashyiriye Yezu ya mugore? Bagira ngo barebe ko abangamira amategeko bari barahawe na Musa, kugira ngo babone aho bahera bamureka. Yezu rero yashushe n'ubaciye amazi, atangira kwiyandikira ku butaka. Bakomeza kumutota bagira ngo abasubize. Abonye bamurembeje arababwira ati, muri mwe udafite icyaha ngaho namubanze ibuye. Akomeza kwandika ku butaka, maze batangira kwikura bahereye ku basaza. Bavuga ko Yezu ashobora kuba yarandikaga ibyo buri wese yakoze. Hanyuma rero ngo ubonye icyaha cye nyine agahita yikura, nyine batangira kugenda. Yezu rero ntashaka kwifatanya n'abashatse gucira urubanza uriya mugore, ahubwo amugirira impuhwe, amubabarira ibyaha bye. Natwe Yezu ahora yiteguye kutubabarira ibyaha byacu byose, ariko akababazwa nuko dutinya kumwegera. Ntaza dusanga nk'umucamanza. Nibyo koko dukora ibibi byinshi. Hari igihe rero usanga tumera nka ka gasimba bita uruvu. Kariya gasimba rero ku bakabonye cyangwa se no ku batarakabona, kagira ibara risa naho kageze. Iyo kageze hari ibara ry'icyatsi kibisi gahinduka icyatsi kibisi, kagera hari umutuku kagahinduka umutuku,
kagera hari ubururu kagahinduka ubururu. Ese aho twebwe ntiduhora twiyoberanya? Wagera mu basenga ugasenga rwose ukagaragara nk'intungane, wagera mu bajura ukaba umujura, wagera mu basambanyi ugasambana, wagera mu baneguranye ukanegurana. Tubitekerezeho maze tugumane ishusho y'ubukristu aho turi hose, kuko kiliziya y'umubyeyi wacu ari cyo ihora iduhamagarira. Ubutekamutwe bwaragwiriye kubera gushaka amaramuko, abizeza abantu ubukire, ubwambuzi bushukana, abatubura amafaranga, n'abizeza imigisha itandukanye idaturutse ku Mana. Mwibuke ko dufite utubereye byose. Wa wundi wasanze abigishwa bakesheje ijoro nk'uko twabyumvise uwashishikazaga ubuhamya abitubwira, bagakesha ijoro baroba ntacyo babonye, akabereka aho berekeza urushundura bakabona amafi menshi. Abantu benshi ntibatinya guhemuka ngo barashaka amaramuko. Umuntu watungira iby'isi yose ariko akabura ubugingo bwe cyangwa akabwangiza, byaba bimumariye iki? Tubisanga mu Ivanjiri ya Luka umutwe wa 9 umurongo wa 25. Hari ibindi bintu rero abantu muri iki gihe bakunda kugenderamo byitwa ikigare, tugenekereje mu ndimi z'amahanga twabyita esprit de masse. Ni ugushyigikira ibyemezo bibi byafashwe n'abo mugendana cyangwa musangira cyangwa muhuriye ku kindi kintu, ukanga kwitandukanya nabo kandi ubona ko ibyo bemeje ari bibi. Hari abanyeshuri bishyira hamwe bakigomeka ku barimu, urubyiruko runywa ako ku mugongo w'ingona, abanywa za mugo, abanywa kanyanga, abanywa kore n'ibindi. Abantu bakagushuka bati dukora ibi n'ibi, ukemera nyamara byakomera bakabiguhindiraho kandi bikakugiraho ingaruka mbi. Abenshi babijyamo batazi n'ingaruka zabyo, ariko iyo byakugize imbata kubivamo ntabwo biba byoroshye. Usibye Yesu wenyine wagutabara. Umuntu yahaye undi amafaranga menshi kubera yuko yabonaga ari umukene, ariko uwo muntu nyiri guhabwa amafaranga yahoraga yiririmbira agahera mu gitondo akageza nimugoroba, igihe cyose akarangwa n'indirimbo z'ibyishimo. Bigeze aho ngaho rero umukire aza kwibwira ati reka uriya mukene muhe amafaranga, yenda byazatuma atongera kuririmba, akareka kujya yirirwa cyangwa se araramena umutwe. Hanyuma rero wa mukene amafaranga amaze kuyabona arishima, anashimira nyir'ukuyamuha, ariko arangije mbere yiberagaho mu byishimo we n'umuryango we, ari we n'abana be n'umugore we. Noneho ya mafaranga kubera ko yari menshi atangira kujya kuyahisha mu nzu, ariko noneho agahorana ubwoba bw'uko abajura bari buze kumutera bakayamwiba. Icyo gihe rero kuko uri we yabuze ibyishimo, za ndirimbo yahoraga yiririmbira zirahagarara. Ibyo dutunze byose rero ntabwo ari byo biduha kunezerwa, kuko hari ababuze amahoro mu mitima yabo kandi batunze byinshi. Tujye tunyurwa n'ibyo dufite, tubisingirize Imana kuko izi urugero rwa buri wese. Icyaha kitanira kiryoshya kikaryohera ugikora, ariko iyo n'ubundi amaze kugikora nta mahoro agira, kuko umutima we uhora umucira urubanza. N'ubundi koko nta mahoro y'umunyabyaha. Wica umuntu bakagufata bakagufunga, wasambana ukarwara sida n'izindi ndwara, wajya kwiba bakagufata bakakuvuna akaboko cyangwa se akaguru, wakuramo inda ikaba yaguhitana n'ibindi. Mama Faustina igihe yari mu rubyiniro agira ati, igihe kimwe nari nagiye mu rubyiniro
ndi kumwe n'umwe mu bavandimwe banjye. Igihe abandi bari bishimye cyane, umutima wanjye washengurwaga n'ububabare. Igihe nanjye ntangiye kubyina, ako kanya mbona Yezu uruhande rwanjye. Yezu washinyaguriwe, wambitswe ubusa, ibikomere bimwuzuye umubiri wose, arambwira ati nzakwihanganira kugeza ryari? Naho se wowe uzampemukira kugeza ryari? Ibyo biri mu kanyamakuru ka Mama Faustina nomero ya 9. Yezu amenya ibikorwa bikorerwa mu isi, kandi bibi dukora bibabaza Imana. Aho Yezu ntatwereka ibibi dukora bibabaza umutima we, tugakomeza kwica amatwi. Ibyo wajyamo byose, igihe wateye Yezu umugongo, nta mahoro n'umunezero bishobora kuguha, kuko Mama Faustina nta mahoro n'umunezero yari yakuye muri hahandi muri ka kabyiniro aho yari yagiye akurikiye umuvandimwe we. Bavandimwe, usanga kenshi na kenshi dutakaza igihe cyacu mu bitagira shinge na rugero. Ahari uwaha abantu amakondera bakajya bagenda ahantu hose bayavuza mu mihanda, mu migi n'isisiro, mu misozi n'ibibaya, babwira abantu nka babahanuzi ba kera ibirebana no kwisubiraho, bakagarukira Imana kugira ngo batarimbuka. Ijuru ririho kandi rifite abazarijyamo bakarihoramo igihe cyose. N'umuriro w'iteka nawo abazawujyamo bazawubamo igihe cyose. Purigatori abayijyamo bo bashobora kwimuka bajya mu ijuru, ariko baba bakeneye cyane amasengesho y'abakiri munsi. Birihutirwa rero ko duhunga umuriro w'iteka. Dusabe Nyagasani Yezu kugira ngo ajye atugendaho kandi aduhore hafi, kugira ngo dufashe gutsinda ibibi byose nk'uko yahoraga hafi ya Mama Faustina. Ibi mbabwira ntabwo ari uguca igikuba. Ngaho namwe nimurebe, inzu zikorerwamo uburaya zirangana iki? Abashakanye bicana cyangwa bagacana inyuma barangana iki? Abana bica ababyeyi, inzangano z'urudaca mu miryango, ingo zisenyuka zitamaze kabiri, abakobwa batwara amata, abarara mu bimasuro bamasurana, insengero za shitani hirya no hino ku isi ziyongera ubutitsi. Ibi ni ibyo mvuze, ariko hari n'ibindi namwe muzi. Mu gitabo cy'ubuhanga umutwe wa 2 umurongo wa 5 hari ijambo ritwereka yuko igihe cy'umuntu hano ku isi atari kirekire. Baravuga ngo yego iminsi yacu ni nk'igicu gihita, n'amaherezo yacu ntateze kwigizwayo, kuko yaciriweho iteka ridasibangana kandi nta uhindukira. Ninde muntu umara imyaka 150? Ngo ndabaza mwese abateraniye hano cyangwa bari mu kunyumva, niba wenda hari uwuhari, uwo nguwo rwose twamwemerera abagira neza bakazamuha mitiwere y'indi myaka 50 iri imbere. Kuki tudakoresha neza igihe kigufi Imana yaduhaye? Nk'uko nyina wa Jambo yabidusabye ikibeho agira ati, nimwicuze nimwicuze nimwicuze, nimuhinduke inzira z'ikigendwa. Impamvu yabitubwiye nuko yabonaga tudatunganiye umwana we Yezu. N'ubu rero aracyabitubwira. Ku wa 3 tuzatangira igihe cy'igisibo. Buri wese azagerageze kuva mu ngeso mbi zari zaramugize imbata,
maze twicuze kandi tugarukire Imana, twakire impuhwe n'imbabazi ihora itugirira ku buntu bwayo. Wowe waje gutakambira Nyagasani, humura, Imana irakuzi, ntizigera igutererana. Nubwo waba warakoze ibyaha byinshi, ntiyitiranya icyaha n'umunyacyaha, kandi ntiyishimira urupfu rw'umunyabyaha. Ihora ishaka ko twese twisubiraho tukayigarukira kugira ngo twakire umukiro itanga. Urukundo rwayo rutubabarira amakosa yacu yose, rukadukiza ibyaha byacu byose. Sinzareka na rimwe kwiringira Imana, kuko ariyo buhungiro bwanjye. Ndabisubiramo, niyo buhungiro bwanjye kandi niyo buhungiro bwacu twese. Nyagasani Yesu, wowe udatura mu mitima idatunganye, twese uko duteraniye hano turagusabye twese uturinde kwiheba, tujye tukwiringira muri byose. Uturinde ikinyoma n'uburyarya, uturinde ishyari n'inzangano, uturinde ikibi cyose aho kiva kikagera, maze duhore dukora ibigushimisha. Yesu mwiza udukunda, ujye uturinda guhemuka, uduhe kumenya ko imbabazi utugirira zijyana no guhinduka tukava mu byaha. Nibyo twiringiye impuhwe zawe zakira bose, ariko kandi twiyemeje kwisubiraho kugira ngo tuzatahe iwawe mu mahoro adashira, tukabana nawe iteka ryose. Amina. Tugiye rero Yezu w'umunyampuhwe muri aka kanya kumupfukamira, tumuture ibyacu byose, tumuture icyaha cyacu, tumuture intege nkeya zacu, tumuture ibituma duhagarika umutima, tumuture ibituma twiheba, tumuture ibituma duhora mu gahinda, tumuture ibituma duhora mu byaha byacu n'indwara zose zitwugarije, zitubuza amahoro, zitubuza kuryama ngo dusinzire. Yesu Nyirimpuhwe wakijije bariya bavandimwe bamaze kuduha ubuhamya bw'ibyiza yabakoreye, niwe uri hano muri aka kanya, niwe uje ugusanga aho wicaye, aho uhagaze, aho uryamye, kandi arashaka kukugirira impuhwe, nawe arashaka kugusenderezamwo impuhwe ze, kuko ni umwami w'umunyampuhwe, ni umwami udukunda twese. Amen.